Ndi Papa Sava. Urazindutse nyir'urugarega. Nisi. Ubwo se mama Saba, nta cyayi ntacyo wankoreye? Ka cyayi ukanshakira n'umugati meze nabi pe. Ukorere ka cyayi ngushakire n'umugati. Umva Papa Sava, nta nkwi mu bwenge ujye gusenya, nta makara mu bwenge ufatisheho imbabura. Genda ufate keto, dore prise ngiriye, ucomeke amazi ukore icyayi cyangwa ubyihorere. Ye koko umugati? Ariko ubwo muri iki gitondo uba ufite umunabi umeze utyo, uwo munabi aba ari uw'iki? Yesu Kirisitu umwami w'i Nazareti, pema ubaye umuntu nyine, umugore w'umutima nyine, ikidomange nkorera n'akareti. Ndumva mu nda ntakirimo rwose. Ikidomange cyagukorera n'akareti? Uratura agasohora inkoko? Waba wateye amagi angahe ngo ngukoreramo umureti? Mu nda rwa ryarimo iki? Kereka ipfumutse ahubwo ngutekere icyayi, nguhe umugati, nguhe n'umureti. Wahinze heza? Hari akadizi nibura ku buryo navuga ngo umugabo mwiza yakoze? Mama Sava, ibyo bintu ni ugukabya. Umuntu aba yaragiye yitanga akitanga, urumva? Niba umuntu akubwiye ati imbaraga z'umubiri ni imbaraga z'urukundo n'urukumbuzi, ntacyo zikorera ijoro. Ntabwo ukwiye kuzinduka gutyo, yarubika ngo uze wicara aha ngaha wirakaze. Umuntu nawe mbese ubu niba ntagize singire ni Sawa cyokora Sawa gikore cyangwa ukihorere Sawa gashirire igishake. Aha ntabwo ari mu nzu yawe, hari aho nguhishe. Gishake cyangwa ndeba hari ukagira ngo ahari ndi nk'umwana w'igicucu wigeraho ibyo ushaka Papa Sava. Uretse ariko giteke cyangwa ukihorere, nta n'icyo ngusabyeho kimwe wenyine. Nushaka uteka ijore kandi y'icyayi hasoni ese ubundi ko numva ushaka kubyuka unkanga? Uri kumva ushaka gukanga nde? Wameze mbese wabuze iby'umumaro wakora. Ambara n'inkwe tujye gushaka umugati. Ikinywa cyonyine nushaka nacyo kirenge. Wakubona ugenda. Umva wanduze ibyombo bike ntabyoza.
sobundi nyamubaza kora umuhera mwegira intuza nka skriyeri bahe nta skriyeri zabagare hande z'ibyomba bike ntabyo hose kubyoza none kuba umuntu yabigura hahenze iki uzi kushira isoni erega ko kuzanya itasi n'ikiyiko n'isuka Wanzungire isano ry'iyi kote n'iyi kariso. Papa Safa witsekera utantera isereri. Arewe. Mbwire isano ry'iyi kariso n'iyi kote. Ureze zimye yo keto sasa tubeganire. Zimye keto. Zimye keto. Yugura seka. Ndakwemeje sasa. Sinkwemeje ndakwemeje ntabwo ibi bintu ari wowe wabyadukanye muri uru rugo njyewe wambonye mbonye karahano ubwa mbere ntabwo ari wowe wazanye ibintu ngo byitwa ngo prank hariya mu buriri urabyibuka nyuma ukazana ibindi bintu byitwa prank utwika inzu urabyibuka oya ne papa sava ntabwo prank twavuze ngo tuzajye tuzane mama kariso w'abakobwa nawe iyo kariso ngiye nagenda yigura kwa muguziga navuga ni mama sata narakujye wari uzi ngo narabyibagiwe tugomba kugwa miswi buri gihe tukagwa miswi miswi 0000 ariwe iyi kariso ngiye nagiye ndayigura yigura kwa muguziga avuga kabisa mama sava ngomba gukoresha uko ashoboye kweza ntabwo se imana igutabaye ntabwo naraye nayura ukajya wumva ndayura nongera nkayura wari uzi ngo ntiyagira ngo wumve ko byanze bishinze ukankora nkakwishika nkora nkumwishika nkora fata ntuza kato arewe papa sava ibi bintu bya praka tubizemo niba ni ibi ngibi uzi ko nabyutse mu gitondo mama sava njye nzakwizirikaho nkukorere niwe wabitangiye ibi bintu nzagukorera praka imwe ebyiri eshatu enye esha kugeza ubwo nzakuraza mu musarane pano uyu nguyu wo mu nzu wa uriya wo hanze ucuritsemo umutwe amaguru ari hejuru akabuno kameze gutya njyewe papa sava njyewe niba kubwira ngo ndarenze ujye wemera ko ndenze nzagukorera iyihe prank kuko none ngiye kugutegurira prank do ni ukuri ko imana uzacangagukirwa si umaraye ibi bintu uzi ko nabyutse guhumeka birananiye ndabyuka ndeba ikote numva nakunigira mu muri Ahora, ¿cuál es el chaval?
Naga kazi kanjye wabonye mu ikoti ryawe. Uri ni wowe wari urimo kumpamagara gutyo. Yego. Akunze utari igicucu wowe. Ubusura tinye tuzahantu ku gipangu uje kubaza ikariso. Uzi ko umugore ari mu nzu wowe. Nose ikariso ngikunashyize mu ikoti ryawe ntabwo ugeze uyibona. Wagicucu wese wajyaga gushyira ikariso mu ikoti ryanjye utabona ntashya mu rugo. Uko bizi ngiye ko nta kabaga nari mfite. Wabonaga ndi wishyire hehe. Urabyitwara mute. Nzanira nyine ikariso nigende. Masafa yarubiye. Mama Saba yarubiye ebana sinzi ko bikiranuka kabisa. Oya. None ubwo turubigenze gute? Ariko se ubundi wa mahero iyo uyishyira mu isuti. Mu isuti se ubu ngubu urabona mu isuti kuko hajya mu ikariso yanjye. Nzanira ubwo akariso kanjye nigende nicomoke. Chaka. Banza numve ko nabipanga. Ngaho bipange vuba. Na kundi nabipanga urumva ikariso ni we yifite ikote ni we rifite ikariso yanjye ni masavu yifite no yifite nyine ndakubwira ngo yarubiye yagiye kujya kumesa imyenda hanyuma bibonamo iki gitondo cyose twatoto ni gutongana nta kindi kintu cyabaye yego ye uri yose niwe mucuruzi wari uri kumbwira cyangwa iyo niyo prank wari uri kumbwira None se muko ikariso yasize mu ikote ry'umugabo wanjye gute wasize mu ikote ry'umugabo wanjye gute nagarwe mbaza uyu mugabo turamusangiye ntabwo tumusangiye iyi kariso se yageze mu ikote ry'umugabo wanjye nyine kariso ikariso ikariso se ko mbona wagira ngo ubaye nk'urudodo rukubiswe n'amazi uri muri prank yo gushaka kurira uri muri prank yo kuzunguza imenwa no kuburahure abari muri prank yiki cyako za mugabo noneho umaze kugacumaze kugaragara shareka nze nanjye ibi birashyirwa bigeze kuri none se ikariso uyimuhaye nayo muha ndayishyira hagati mu muryango umbwire iby'iyi kariso Usema sava wamba bari kamaga kariso kanje nkikomereza. Ngwaga kariso kaje kageze mu kote ry'umugabo. Erega ndavuga nawe ukavuga waga cetro kaga koga kananiwe ko. Wananiwe gushaka. Erega ni nibyo nakubwiraga uko abantu. Oya. Ni ko abantu bananirana. Urumva babarira. Babarira. Aruriya mwana nawe ninde wananiranye. Ninde wananiranye. Akantu kanasaza kakaraya gusa. Umva papa sava ibi birashirwa ni wanyu bahageze. Mama sava wamba bari kamaga. Ariko se ziba wowe. Ntabwo birangirira hangaha kandi nawe ugengesha ugenge Wampumbe ntabwo nari nkubujije kuvuga niro kwigeze nyine Hanjye kurwaranja yuko ari urwo nayitumye ruru